ugomba kugushishikarira. Shishikarira ibyo kwizera byawe. Ibintu byo kuza ku isabato gusa nabwo uje saa 4 bivemo. Fata umwanya wige, fata umwanya usenge, fata umwanya ubane n'abantu b'Imana. Nurangiza ufata umwanya wegere Kristo, mugirane ubunararibonye mu rugendo rwa buri munsi bw'ubuzima bwawe. Kwizera Imana yatanze mu gihe cya Aburahamu, kwizera Imana yatanze mu gihe cya Adamu, kwizera Abeli yari afite. Tugomba kuzinjira mu karengane dufite kwizera kumeze nk'uko Abeli yari agize gute, yari afite. Tugomba guca mu makuba ari imbere yacu dufite kwizera nk'uko Yobu yari agize gute, yari afite. Kwizera nk'uko Paulo yari afite kwatumye agera aho bari bagiye kumuca umutwe, bagiye kumwica, yarangiza akavuga ngo ibisigaye mbikiwe ikamba ry'iki, ry'ubugingo. Uko kwizera niko tugomba kuzinjirana mu bibazo. Kwizera yuko aho guhemukira Imana wapfa, niko kwizera Yohana yari afite, kugeza ubwo bamushyize mu ngunguru y'amavuta bagira ngo bamutwike. Ariko uko kwizera ntikwigeze kwemera yuko ashya. Ariko najya mbabaze, Loti yakijije umugore we? Ntibibaho. Icyo nagira mbabwire rero, gukopera abantu b'Imana ibintu bakora nawe ukabikora, hari utuntu bizagenda bigukizamo, ariko ntuzakira rwose. Kureba abantu, kwicara ukagira, ariko ikintu cyakubera kiza ni ukugira kwizera kwawe gukomoka kuri wowe. Kwizera gukomoka ku Mana, ariko kwaturutse ku bushake bwawe no kumva ukeneye Imana kuruta ibindi bintu ibyo ari byo byose. Yuda igice cya 1 umurongo wa 3, Bibiliya iravuga ngo bakundwa, ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye, niyumvisemo ko mpaswe no kubahugura kugira ngo mushishikarire kurwanira ibyo kwizera abera bahawe rimwe bakazageza iteka ryose. Ubundi ijambo ry'Imana ryerekana yuko iyi Imana igiye kugufasha mu kigeragezo. Irabanza ikagukuramo imyumvire wifitemo y'uburyo ikibazo kizagira gute, kizakemuka. Jewe uyu muntu yaranzengereje, yamvuze muri famiye kugira ngo atazongera kubitinyuka, nzateranya famiye, mpamagaraho nashatse, mpamagare niyo bambyaye, mushyire hagati agire gute, abisubiremo. Ariko ukaba ushobora gusanga Imana yaragennye yuko icyo kibazo ifite ukuntu izagikemura binyuranye n'uko wagiraga gute, wagiteguraga. Kubw'ibyo rero umuntu wese ugeze aho Imana iri igira ikintu imusaba. Mose ahura n'Imana yaramubwiye ngo kwetura inkweto kuko aho uhagaze ari iki, arahera. Kandi Mose yari afite imitekerereze yo mu Egiputa, Imana yamukuyemo iyo mitekerereze imwereka systeme yayo. Yosuwa nawe niko byagenze. Umuntu umaze kwiyegurira Imana, ikintu cya mbere agomba gukora ni ugukwetura inkweto z'imitekerereze ishaje. Byanga byakunda, shishikarira kwizera. Muri no minsi uganira n'umuntu ukamaze uti se ko nabonye ku rusengero utakihagera, kandi ko nakubonye ujya ku rusengero nta Bibiliya, muri korari yanyu nkaba nabonye baririmbye udahari. Biriya ntago bikinshishikaje, ntago by'ibintu bya korari byancira umwenda. Mujya mwumva abantu nk'abo, iyo udashishikariye ibyo kwizera birangira nawe usigaye uri umwizera wo mu gitabo cy'idini, ariko utari umwizera wanditse mu gitabo cy'ijuru. Abantu benshi bicaye rwose, iyo muganiriye yagiye gukora ubukwe, ashobora no kuba yarasambanye n'umukobwa bagiye gukorana ubukwe, ariko araza akavuga ati turashaka gukora ubukwe. Ese uri umwizera wacu? Ndanditse mu gitabo. Ukajya kubona ukabona umuyobozi ararebye, wabatijwe ryari? Ugira ngo simazemo igihe, imyaka 70 ayikubise da 20. Uzi koko kumaze igihe mu itorero. Tuba dusobanutse twe, ntabwo tumeze nk'aba bana baje ejo. Ndeba mu gitabo wambonye, nabatijwe na pasitoro, ntago mwibuka neza. Amavuna yarakozwe nande, nawe ntago mwibuka neza, ariko ndabyibuka icyo gihe mwasigaga irange mu rusengero. Nta kindi amateranira mwibutsa. Arangiza mukamwandikira, tubandikiye tubashimira umwizera wanyu, tumwemerera yuko azakora ubukwe n'ikindi cyose yakenera, kuko yatubereye umwizera mwiza. Yamaze abakobwa. Icyo nagira ngo mbabwire, nubwo idini ryakwandikira igipapuro cyiza, Paulo akitwa Sawuli, idini ryamwandikiye igipapuro cy'uko hazaza agera mu materaniro bazaza bamwakira, kugira ngo acekinge niba yabona abizera yica kubera ko bakiriye umwami nde,
umwami Yesu. Pawulo nyuma niwe wamennye amabanga, aravuga ngo nari mfite urupapuro ruvuye mu batambyi rwanyemereraga kujya aho nshakaho hose no gukora icyo nshaka. Rega ngira ikintu mbabwira, idini rishobora kwepura ariko ijuru ritepuye. Yosuwa yamenye ko Kristo Yesu yiyiziye kuri tere. Amen. Imana ntishobora kwemerera umwana wayo ugeze ahantu yabuze inzira yo gukomeza. Icyo Imana ikora, iraza ikamwegera, gusa we akomeza kubaza Imana impamvu yamutereranye. Buriya nagira ngo mbabwire, Imana ibiri kumwe natwe, irabanza ikaza mbere yuko tujya gusatira ikibazo tugiye guhura nacyo. Ahubwo twebwe dukomeza kubaza Imana ngo ko yadutaye, ariko iba yagize gute? Iba yahageze. Nshuti zanjye, nagira mbabwire ngo Yosuwa amaze kumva ayo magambo, Yosuwa yikubita hasi, yubamye, aramuramya, aramubaza ati, mutware, njyewe umugaragu wawe untegetse iki? Umugaba w'ingabo ahuye n'umugaba w'iki? W'ingabo. Iyo abantu bambwiye nabi nanjye ndabasubiza. Iyo umuntu andwanyije nanjye ndamurwanya. Iyo umuntu ashatse ko tubana turabana, atabishaka nkabonana nawe. Iyo ni imyumvire ishaje igereranya inkweto za ryari? Za kera. Yosuwa amaze gukuramo inkweto, ni ikihe kintu cyatumye Imana ibasaba ko bazaza bazenguruka umunsi umwe rimwe, ariko ku munsi wa karindwi bakazazenguruka inshuro zingahe? 7. Buriya nagira ngo mbabwire, iyo ikintu gikozwe nta mbaraga bigutwaye no gutekereza, icyo kintu ugira ngo ni wowe wagize gute? Wagikoze. Utangira kuvuga ngo n'ubundi nsanzwe ngira plani, nsanzwe ngira gutya. Muzarebe umuntu wagiye kwa muganga agahita abyara byoroshye, n'umuntu wagiye kwa muganga bakabanza bakamutera ya miti batera abadamu bikanga, bakageraho bagasinyisha umugabo, bakamubwira bati umugore tugiye kumubaga, umugore baba barimo kumubaga, umudokiteri akavuga ati rero wa mugabo we, ibintu biri hariya bimeze nabi, turimo turabona uri bucyure umuntu umwe muri bariya bantu bangahe? Muri 2. Umugabo akicara akavuga ati, Mana Nyagasani, ubu se nta hano umwana, umugore asigara aha, nta afazari, umugore reka mucyure, wenda mpombe iki? Mpombe umwana. Kenshi na kenshi abagore bacu babyara mu mutwe wamaze kubara uri bubwire dogiteri gukiza n'uri bugwe hehe? Kwiseta. Uwo mwana rero uvutse muri ubwo buryo, iyo bagiye kwita izina, ujya kumva abantu wahamagaye ngo bita amazina, umwe aratangira ati umwana mumwite Mimi, aratangira ati hoya ntabwo yakwitwa Mimi, ntabwo yakwitwa Mimi. Undi agahaguruka, Karabo Keza, yarangiza ati hoya. Barangiza bati mama kana wowe watoranyije iriye, akareba, yarangiza agashaka nk'umuntu wo muri Bibiliya wahuye n'ibibazo, akaba ari we amwita. Papa w'umwana ati hoya, iryo wenda riraba ari rya 3, ariko uyu mwana papa we agashaka izina rikubita rimwibutsa ibihe yagize gute? Yaciyemo, n'umudamu bakaryemeranyaho. Ariko umwana wavutse mu buryo bworoshye, ibintu bihari, ujya kumva ngo bamwise ngo Ti. Urumva? Ukabaza se iri zina ni irihe? Ngo risobanura iki n'iki? Noneho kumva n'amazina yabo ni magufi, n'uburyo bayabonye ntibigoranye, kuko nawe yavutse atagize gute? Atagoranye. Biri muri gahunda y'Imana rero yuko igomba kugira ikintu ikora kuri tere, umuntu yabanje kumenya uburemere bw'ubutabazi bw'iki? Bw'Imana. Niyo mpamvu umuntu wiyemera cyane nawe atabarwa bitinze cyane. Ntabwo iki kibazo cyanzunguza, musaza wa mama ari umusirikare, ntabwo bibaho, atazanansuzugura nzamwahagiza. Undi akicara akavuga ati kubagwa ni ibintu byoroshye, ngewe muri Faisal urabona murumuna wa papa ni makorera, mfite n'akana kanjye k'agakobwa niho gakorera. Urumva Faisal kujyayo ni nko kujya mu rugo iwanjye, kubagwa ni ibintu bya direct. Hari igihe ujyayo ugasanga umuriro wabuze cyangwa se hari icyuma kitaraza. Imana yemeza ko umuntu igomba gutabara, agomba gutabarwa ku isaha Imana yagennye yamaze kumva uburemere bwabyo. Abisirayeli barazengurutse umunsi wa mbere baragenda, umunsi wa kabiri baragenda, ntibari bemererwa no kugira amatsiko. Ibintu bibiri, kugira amatsiko yo kureba kuzenguruka kwabo ko hari icyo byahinduye ku rukuta,
ntago babikoze. Icya kabiri, nta muntu wigeze apinga ngo avuge ngo ariko imbara twatangiriye ko nta kigira gute, nta gihinduka. Ariko twebwe umuntu asenga inshuro imwe yarangiza akabanza akajya kureba ku gikuta cye cyamubujije kwegera imbere ko cyatangiye kugira gute, kwiyasa. Umumama akicara ati umugabo yaranzengereje, akiyiriza ubusa ku rusengero, yataha agahita avuga ati uko biri kose ubwo nsenze ndagera mu rugo ahita mpobera ntaheruka kunsuhuza. Wahagera ahubwo akagucira mu maso, kavuga uti ariko niyirije ubusa nasenze byakunze ntibyagize gute. Ni ikosa rikomeye kuzenguruka inkike z'Iyeriko ugahita ushaka kugira amatsiko ngo urebe ko zatangiye kugira gute, kwiyasa. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14. Muri uyu mugoroba cyane cyane ko ku musozo w'iki cyigisho turaza kuba turi kumwe n'abagabo, dufite gahunda dufitanye n'abagabo. Rero Imana ibaha umugisha. Uyu munsi dufite icyigisho cyiza cyane, gifite insanganyamatsiko ibaza ngo ni iki Imana ikora iyo uyizera ahuye n'igikuta. Umuntu wizera Imana iyo ahuye n'igikuta, icyo gikuta kikaba kimubuza kugenda. Umuntu wizera Imana iyo ahuye n'inkike, inkike igahagarika urugendo rwe ntabashe gukomeza. Ni igiki Imana ikora iyo umwizera wayo ageze aho ahura n'ikintu kimubuza gukomeza gutera intambwe no kugenda urugendo nk'uko yari yaruteguye? Mureke dusenge. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Muri uyu mwanya twongeye kunezezwa no gushimishwa cyane nuko wongeye kuduha amahirwe yo kugera mu nzu yawe. Ni wowe wikorera ku mitima y'abana bawe, ni wowe wirarikira abana bawe. Turagutabaje nanone ngo abe ari wowe uza wigishiriza abana bawe biciye mu buryo bwa Mwuka Wera. Ngwino uganire nanjye kandi uba urimo no kuganira n'abo turi kumwe aha ngaha. Ibyacu bibure ibyo waba ari byo duha imbaraga. Kandi ubwo imbere yacu isi irimo kugenda yubaka urukuta, ubwo ubuzima burimo kugenda bwubaka urukuta, gukomeza urugendo bikaba bigaragara yuko birimo kugenda bigoranye, hari icyo wasezeranye, hari icyo wategetse, hari icyo wakoze. Reka muri uyu mwanya ibyo aba ari byo turangamira cyane, kuko ari byo byifitemo ubushobozi buzatubashisha guca mu mitego iri imbere yacu. Mana nziza, muri uyu mugoroba umwana wawe wese urembejwe n'ubuzima, urembejwe n'imibereho, urembejwe n'ibibazo, urembejwe n'intege nke mu bya mwuka, twese turakwiyeretse ngo ugire icyo utumarira. Kandi ubwiza bwawe bukomeze bugaragara ahantu. Reka ijambo ryawe rigira imbaraga mu mitima yacu, reka ijambo ryawe ridufatisha imyanzuro tutazicuza. Kandi kuva uyu munsi udutoze kukwizera, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Abisirayeli bava mu Egiputa barimo kujya i Kanani, ikintu cya mbere bagezeho kigatuma urugendo rwabo rutari bukomeze ni uburyo bageze ku nyanja itukura. Ariko bageze ku nyanja itukura, Imana yabategetse gukomeza kugenda. Yabwiye Mose, icyo ufite mu ntoki ni iki? Mose ati ni inkoni. Babwire bakomeze bagere gute? Bakomeze bagende. Mu by'ukuri kwambuka inyanja itukura byagaragaraga yuko nta nzira ihari, ariko Imana iravuga ngo bakomeze bagende, kuko iyo abantu babona inzira yo gukomeza ntayihari, ku Mana inzira ibigize gute? Ibihari. Birashoboka rwose ko hari aho uzagera ukabona gutera intambwe ijya imbere ntibikunze, gutera intambwe yegera imbere bikanga, ariko Imana igakomeza ikagura ngo komeza ugire gute? Komeza ugende. Kubera iki? Twebwe ntago tureba nk'Imana. Imana ibikibona ko aho guca hahari, mu gihe wowe urimo kuyereka uti urabona ndi bugire gute? Ndi buce heye. Icyo kintu Abisirayeli bakirenze kubw'igitangaza cy'Imana. Ariko nagira ngo mbabwire ngo Abisirayeli bageze kuri Yorodani nanone yari yuzuye, kuyambuka byari bigoranye,
ariko Imana irangije ibabwira amabwiriza yo kugira ngo Yorodani bazayambuke. Imana yatanze amabwiriza uburyo abatambyi bagomba kubigenza, abagomba kubakurikira, kandi Imana ibabwira yuko nibitwaza isanduku yayo y'isezerano, abayihetse akaba aribo babanza mu mazi, Yorodani bazayicamo bakandagiye. Ibyo nabyo byari uburyo bwa kabiri. Abisiraheli kubona inzira kuri Yorodani nabyo byasabaga kwizera Imana n'icyo Imana yategetse, kandi bigasaba kugendera kuri gahunda. Ndashaka kubabwira muri uyu mugoroba ko nta muntu n'umwe uzabasha guca ahantu inzira yabuze atabashe kumvira Imana n'ijambo ryayo, atabashe kwemerera Imana ngo imushakire inzira. Muri uyu mugoroba rero bamaze kwambuka bahise bahura n'ikibazo gikomeye. Reka nkwibutse yuko imbere yabo bakubitanye n'inkike z'i Yeriko. Izi nkike z'i Yeriko zari inkike zikomeye. Imana irangije itegeka Yosuwa yuko bagomba kwambuka. Yosuwa yashakaga tekinike iyo ari yo yose yakoresha mu kwambuka, arayibura. Ariko nimureba neza umurongo wa 13 w'igice cya 5, Yosuwa nuko Yosuwa yegereye Yeriko, yubura amaso abona umuntu uhagaze amwerekeye afite inkota mu ntoki. Yosuwa aramwegera aramubaza ati, mbese uri uwo mu bacu cyangwa uri uwo mu babisha bacu? Aramusubiza ati, hoya, ahubwo nonaha nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Iri jambo rivuga ngo nje kubera ingabo z'Uwiteka umugaba, Yosuwa yari azi icyo bisobanuye. Yosuwa yari yaragiye arwana intambara nyinshi kandi akabona ubwiza bw'Imana. Yosuwa yari azi uburyo Imana yagiye itabara. Kuvuga rero ngo nje nonaha kandi nje kuba umugaba w'ingabo z'Uwiteka, kandi Yosuwa ariwe wari umugaba w'ingabo z'Uwiteka, Yosuwa yamenye ko Kristo Yesu yiyiziye kuri tere. Amen. Imana ntishobora kwemerera umwana wayo ugeze ahantu yabuze inzira yo gukomeza. Icyo Imana ikora, irazi ikamwegera, gusa we akomeza kubaza Imana impamvu yamutereranye. Buriya nagira ngo mbabwire, Imana ibiri kumwe natwe, irabanza ikaza mbere yuko tujya gusatira ikibazo tugiye guhura nacyo. Ahubwo twebwe dukomeza kubaza Imana ngo ko yadutaye, ariko iba yagize gute? Iba yahageze. Nshuti zanjye, nagira mbabwire ngo Yosuwa amaze kumva ayo magambo, Yosuwa yikubita hasi yubamye, aramuramya, aramubaza ati, mutware, njyewe umugaragu wawe untegetse iki? Umugaba w'ingabo ahuye n'umugaba w'iki? W'ingabo. Arangije nuko umugaba w'ingabo z'Uwiteka abwira Yosuwa ati, kwetura inkweto mu birenge byawe, kuko aha ugeze, aho uhagaze, aho arahera. Yosuwa bigenza gute? Gutyo. Ubundi ijambo ry'Imana ryerekana yuko iyi Imana igiye kugufasha mu kigeragezo, irabanza ikagukuramo imyumvire wifitemo y'uburyo ikibazo kizagira gute? Kizakemuka. Jewe uyu muntu yaranzengereje, yamvuze muri famiye kugira ngo atazongera kubitinyuka, nzateranya famiye, mpamagaraho nashatse, mpamagare niyo bambyaye, mushyire hagati, agire gute? Abisubiremo. Ariko ukaba ushobora gusanga Imana yaragennye yuko icyo kibazo ifite ukuntu izagikemura binyuranye n'uko wagiraga gute? Wagiteguraga. Kubw'ibyo rero, umuntu wese ugeze aho Imana iri, igira ikintu imusaba. Mose ahura n'Imana yaramubwiye ngo kwetura inkweto kuko aho uhagaze ari iki? Arahera. Kandi Mose yari afite imitekerereze yo mu Egiputa. Imana yamukuyemo iyo mitekerereze, imwereka systeme yayo. Yosuwa nawe niko byagenze. Umuntu umaze kwiyegurira Imana, ikintu cya mbere agomba gukora ni ugukwetura inkweto z'imitekerereze ishaje. Iyo abantu bambwiye nabi nanjye ndabasubiza. Iyo umuntu andwanyije nanjye ndamurwanya. Iyo umuntu ashatse ko tubana turabana, atabishaka nkabonana nawe. Iyo ni imyumvire ishaje igereranya inkweto za ryari? Za kera. Yosuwa amaze gukuramo inkweto, Imana ibwira Yosuwa noneho uburyo bazazenguruka iki? Yeriko. Amabwiriza yo kuzenguruka Yeriko ntabwo yagombaga kuba agizwe na tekinike za Yosuwa. Hoya,
bwagombaga kuba ari uburyo Imana yagize gute, Imana yateganyije. I Yeriko hari hakinzwe cyane kuko batinyaga Abisiraheli. Nta muntu wasohokaga kandi nta n'uwinjiraga kubera ubwoba bari batangiye kugira. Mu magambo make, igihe Yesu yaziye kuri tere, kuva uwo munsi abantu b'i Yeriko batangiye kugira ubwoba bwo mu mutima. Buriya nagiye mbabwire, ntuzashake gutera umuntu ubwoba, uzabireke. Mu ijuru hari Imana itera ubwoba abapanga kutugirira nabi, ku buryo bumva nta mutekano bafite, mu gihe nawe wicaye wumva nta mutekano ugize gute ufite. Batangiye kugira ubwoba. Kandi ikintu gikomeye, ijambo ry'Imana riravuga ngo Uwiteka abwira Yosuwa ati, dore nkugabije Yeriko n'umwami waho n'intwari zaho, namwe ab'ingabo mwese muzazenguruka umudugudu rimwe, aba ariko muzajya mukora kumara iminsi 6. Kandi abatambyi 7 bazatwara amahembe 7 y'amapfizi y'intama imbere y'isanduku. Ku munsi wa 7 muzazenguruka umudugudu 7, maze abatambyi bavuza amahembe. Amahembe navuga cyane mukumva amajwi yayo. Abantu bose bazavugira icyarimwe, barangurura amajwi yabo. Inkike z'amabuye zigose umudugudu zizaheruka ziriduke. Abantu bose bazurire umuntu wese imbere ye. Yosuwa mwene Nuni ahamagara abatambyi, ababwira amategeko Imana igize gute imuhaye. Aya mategeko yagombaga kubahirizwa. Ikibazo dufite muri uyu mugoroba ni iki? Ikibazo bano bantu bafite, inkike bafite, igisubizo cyo kuzenguruka hari icyo cyari kumara. Umurongo wa 20, inkike z'i Yeriko ziriduka bakiza Rahabu. Abantu baherako barangurura amajwi, abatambyi bakivuza amahembe. Muri ako kanya abantu bumvise amajwi y'amahembe, barangurura amajwi, inkike z'amabuye zirariduka. Abantu barazamuka batera umudugudu, umuntu wese imbere ye barawutsinda. Barimbura rwose ibyari muri uwo mudugudu byose, abagabo n'abagore, abato n'abakuru, inka n'intama n'indogobe babyicisha inkota. Icyo nashaka kubereka ni iki rero? Nashaka kubereka yuko buri munsi bazengurukaga umunsi umwe bakagenda. Imana ntiyari inaniwe kubabwira ngo bazenguruke rimwe, Yeriko ihita igira gute iriduka. Ni ikihe kintu cyatumye Imana ibasaba ko bazaza bazenguruka umunsi umwe rimwe, ariko ku munsi wa 7 bakazazenguruka inshuro zingahe? 7. Buriya nagira ngo mbabwire, iyo ikintu gikozwe nta mbaraga bigutwaye no gutekereza, icyo kintu ugira ngo ni wowe wagize gute wagikoze. Utangira kuvuga ngo n'ubundi nsanzwe ngira plani, nsanzwe ngira gutya. Muzarebe umuntu wagiye kwa muganga agahita abyara byoroshye, n'umuntu wagiye kwa muganga bakabanza bakamutera ya miti batera abadamu bikanga, bakageraho bagasinyisha umugabo, bakamubwira bati umugore tugiye kumubaga. Umugore baba barimo kumubaga, umudokiteri akavuga ati rero wa mugabo we, ibintu biri hariya bimeze nabi, turimo turabona uri bucyure umuntu umwe muri bariya bantu bangahe? Muri 2. Umugabo akicara akavuga ati Mana Nyagasani, ubu se nta hano umwana, umugore asigara aha, nta afazari umugore reka mucyure, wenda mpombe iki? Mpombe umwana. Kenshi na kenshi abagore bacu babyara mu mutwe wamaze kubara uri bubwire dogiteri gukiza n'uri bugwe hehe kwiseta. Uwo mwana rero uvutse muri ubwo buryo, iyo bagiye kwita izina, ujya kumva abantu wahamagaye ngo bite amazina, umwe aratangira ati umwana mumwite Mimi. Aratangira ati hoya ntago yakwitwa Mimi, ntago yakwitwa Mimi. Undi agahaguruka, Karabo Keza. Yarangiza ati hoya. Barangiza bati mama kana wowe watoranyije iriye. Akareba, yarangiza agashaka nk'umuntu wo muri Bibiliya wahuye n'ibibazo, akaba ari we amwita. Papa w'umwana ati hoya, iryo wenda riraba ari rya 3, ariko uyu mwana papa wagashaka izina rikubita rimwibutsa ibihe yagize gute yaciyemo, n'umudamu bakaryemeranyaho. Ariko umwana wavutse mu buryo bworoshye, ibintu bihari, cyo kumva ngo bamwise ngo ti urumva ukabaza se iri zina ni irihe, ngo risobanura iki niki. Noneho kumva n'amazina yabo ni magufi, n'uburyo bayabonye ntibigoranye, kuko nawe yavutse atagize gute atagoranye.
biri muri gahunda y'Imana rero yuko igomba kugira ikintu ikora kuri tere umuntu yabanje kumenya uburemere bw'ubutabazi bw'Imana. Niyo mpamvu umuntu wiyemera cyane nawe atabarwa bitinze cyane. Ntabwo iki kibazo cyanzunguza, musaza wa mama ari umusirikare, ntabwo bibaho, atazanansuzugura nzamwahagiza. Undi akicara akavuga ati kubagwa ni ibintu byoroshye, ngewe muri Faisal urabona murumuna wa papa ni makorera, mfite n'akana kanjye k'agakobwa niho gakorera. Urumva Faisal kujyayo ni nko kujya mu rugo iwanjye, kubagwa ni ibintu bya direct. Hari igihe ujyayo ugasanga umuriro wabuze cyangwa se hari icyuma kitaraza. Imana yemeza ko umuntu igomba gutabara, agomba gutabarwa ku isaha Imana yagennye yamaze kumva uburemere bwabyo. Abisirayeli barazengurutse umunsi wa mbere baragenda, umunsi wa kabiri baragenda, ntibari bemererwa no kugira amatsiko. Ibintu bibiri, kugira amatsiko yo kureba kuzenguruka kwabo ko hari icyo byahinduye ku rukuta, ntago babikoze. Icya kabiri, nta muntu wigeze apinga ngo avuge ngo ariko imbara twatangiriye ko nta kigira gute, nta gihinduka. Ariko twebwe umuntu asenga inshuro imwe yarangiza akabanza akajya kureba ku gikuta cye cyamubujije kwegera imbere ko cyatangiye kugira gute, kwiyasa. Umumama akicara ati umugabo yaranzengereje, akiyiriza ubusa ku rusengero, yataha agahita avuga ati uko biri kose ubwo nsenze ndagera mu rugo ahita mpobera ntaheruka kunsuhuza. Wahagera ahubwo akagucira mu maso, kavuga uti ariko niyirije ubusa nasenze byakunze ntibyagize gute. Ni ikosa rikomeye kuzenguruka inkike z'Iyeriko ugahita ushaka kugira amatsiko ngo urebe ko zatangiye kugira gute, kwiyasa. Ariko nanone ni ikosa rikomeye nanone kwicara ukavuga ngo ejo ko twazengurutse aribwo bwari ubwa mbere tukibiharaye bikaba inkike zitariyashije, ubu uyu munsi tukaba tuzindutse noneho hari n'izuba riruta iry'ejo, ubu mubyizi w'uyu munsi turawucyura. Gupfobya no kugira amatsiko adahwitse byari gutuma ziriya nkike z'Iyeriko zitagira gute. Ibyo bintu bibiri ntabwo bari babyemerewe. Mu gihe ufite ikintu kikwitambitse imbere, kikubuza amahoro n'umutekano, kibangamiye kwizera kwawe, mw'abantu mwe muzabatizwa, kibangamiye kubyarwa ubwa kabiri kwawe, uzirinde gushaka yuko umunota umwe icyo kintu gikemuka. Kubera iki? Haba hari imigambi Imana ifite. Muri uyu mugoroba nagira ngo mbabwire amagambo nasomye, n'amagambo nasomye mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi. Abakurambere n'abahanuzi ni amagambo akomeye. Aya magambo yantangaje cyane, barimo gusobanura inkike z'Iyeriko ziriduka. Bagaragaje amagambo adasanzwe, ndagira ngo tujyane kugira ngo dusangire ayo magambo. Ijambo ry'Imana ritwereka ko Abisiraheli uburyo bakoresheje bazenguruka, Imana bari kumwe nayo. Mu by'ukuri Imana ni nayo yabahaga icyizere n'imbaraga byo kugaruka kuzenguruka bukeye. Ariko ikintu gikomeye nanone, gikomeye cyane nagira ngo mbabwire, nuko iyo Mana ni nayo yohereje abamarayika. Inkike z'Iyeriko ntabwo ari abantu bazirituye, no kuzenguruka gusa ntabwo ari byo byazirituye, ngo ahubwo ku munsi wa karindwi inshuro 7 bazizengurutse, abamarayika baraje bakoraho gusa igikuta kigira gute, kiragwa. Abo bamarayika n'ubundi bari kuza umunsi wa mbere. Kubwo kwizera inkike z'Iyeriko zararidutse. Abaheburayo 11:30. Umugaba w'ingabo z'Uwiteka yavuganye na Yosuwa gusa, ntabwo yigeze yihishurira iteraniro ryose. Bityo bagombaga kwizera cyangwa bagashidikanya amagambo ya Yosuwa. Icyambere bagombaga kwizera ubuyobozi bwabo. Amen. Icyambere, Kristo amanuka avugana na Yosuwa nta muntu wari uhari, ku buryo abantu bapinga ubuyobozi bari kwicara akavuga batari ku bundi ibi bintu Yosuwa tubwiye yabivanye ku Mana, none si Imana ko yavuganye nawe twe ntituyibone. Icyambere, bizeye umuyobozi wabo. Icya kabiri kindi gikomeye, bakumvira amategeko abahaye mu izina ry'Uwiteka, cyangwa se
bari bafite n'uburenganzira bwo kwanga ubutegetsi bwe. Abisiraheli ntibashoboraga kubona imitwe y'ingabo z'abamarayika bari babatabaye bayobowe n'umwana w'Imana. Icyo ni ikintu cya kabiri. Igihe Kristo yazaga, Yosuwa nawe yabonye Kristo wenyine, ngo ariko Kristo yari ari kumwe n'umubare munini w'abamarayika. Mu gihe Kristo we yabonanye na Yosuwa bakaganira, abamarayika bari barimo kuzenguruka muri icyo kirorero barimo kuneka uko Yeriko iteye n'ingabo zaho. Twabonye yuko Imana ari nayo yateye ubwoba abantu bo muri Yeriko. Kubw'ibyo rero Imana yari iri ku kazi kose. Reka ngire ikintu mbabwira, no mu gihe tutabasha kubona yuko twatabawe n'Imana, Kristo akaba ari iruhande rwacu, abamarayika b'Imana bakaba bamanutse bari kuri tere barimo baranyanyagira ahantu tutuye. Hari igihe Satani amaso yacu ayica ntitubone yuko Imana itwegereye. Kubw'ibyo bagombaga kuba Abisiraheli bagombaga kuba baratekereje bati, mbega ukuntu iyi myiyereko idasobanutse, mbega uburyo bikojeje isoni kuzenguruka inkike z'uyu murwa buri munsi tuvuza impanda zikozwe mu mahembe y'amapfizi y'intama. Iyo bazana ibi bintu byo gupinga bakavuga ngo inshuro twazengurutse zose byamaze iki? Icya kabiri, ubundi mwigeze mubona aho umuntu ajya kurwana afite abasirikare bazi kurwanisha inkota agakoresha amahembe? Ubundi ibi bintu bifite logique. Iyo utangiye mu kwizera, iyo utangiye kuzanamo ibintu bya logique uburangiye. Aba bantu ntibigeze batekereza ibi bintu. Abisiraheli ibitekerezo nk'ibi barwanye no kugira ngo Satani atagira gute, atabibashyira mu. Kubera iki? Iyo uzanye logique zawe upfubya umugambi mwiza Imana yari gufiteho. Kandi uko ushaka gukoresha imbaraga zawe mu kigeragezo cyane, utinza Imana guseruka. Gutinza Imana guseruka ni ukuyivangira, ukazaza uzana mu bibazo by'abandi bantu. Rimwe na rimwe Imana ikakubwira ngo we guma mu amasezerano y'Imana ukayavamo. Hari ukuntu umuntu agira ikibazo cyo kutabyara, ariko kubera ko icyo kigeragezo kiryana cyane, rimwe na rimwe buri muntu wese mukundanye akujyana aha, umwe akagufata akajya kujyana gusengesha mu madini yayobye, wagerayo ugasanga ni ibintu by'ubwesikoro ukavayo, undi akazakujyana akakujyana ahantu bakagukubita imiti ya kinyarwanda bikarangira byanze, undi akakubwira ati uzicare mu rugo ujye urira Imana izagutabara. Ukazaza uhora urira, utagikaraba, utacyambara. Icyo nagira mbabwire, kutagumisha kwizera ahantu hamwe bipfubya umugambi w'Imana bigatinza ubutabazi. Mu kwizera ntukazane ibintu byo gupinga, ntukazane ibintu byo gupfobya, kandi ntukajye ubabazwa n'iminsi wagenze nubwo nta kintu kiragira gute kirakunda. Iminsi 6 yararangiye, barangije baravuga bati rero ejo ni umunsi wa 7. Ku munsi wa 7 bahawe itangazo ngo ejo ni ukuzenguruka inshuro zingahe? 7. Iyo habonekamo umuntu umwe akavuga ngo twazengurutse buri munsi inshuro, ntacyo byagize gute? Ntacyo byatanze. Ubu kuzenguruka inshuro 7 ku munsi wa 7 birimo iyihe logique? Ntago ubutabazi bwari kuboneka. Wipfobya Imana, ntukajye ubara iminsi umaze kuzenguruka, ahubwo jya ukomeza uzenguruke mu gihe ugitegereje isaha y'Imana yo kugira gute? Kugera. Uyu mwana naramusengeye ariko arushaho kuba mubi. Nasanze rero gusenga no kudasenga ntacyo bimaze. Umugabo yarananiye, ngerageza kwegera itorero, nanjye ubwanjye ndapfukama ngo senge, arushaho kuba mubi. Kuko ibyo rero iminsi nasenze nta kintu imaze. Oya. Abisiraheli bo bwabo bari bafite intambara ikomeye. Ikindi kintu gikomeye, ibi ntacyo byakora ku minara ikomeye. Nyamara Abisiraheli umugambi nyawo wo gukomeza uwo muhango wo kuzenguruka mu gihe kirekire nk'icyo kibanziriza isenyuka rya nyuma ry'inkike, uwo mwanya watanze umwanya wo gukuza kwizera mu Bisiraheli. Amen. Baribazaga batariko kuki Imana yatinze? Imana ko ifite ububasha, iyi nkike ko n'umunsi umwe yagwa, kuki Imana itabikora ikabishaka ko dukomeza kuzenguruka duta ingo zacu n'abana bacu twese tuzenguruka? Ubona hejuru y'inkike baba barimo kuduhema banaduseka. Abisiraheli ngo babaga barimo kuzenguruka, abapagani babaga bari ku nkike zabo barimo kubareba, bakavuga ati ariko aba bantu ubundi ubu bagira mu mutwe yazima.
ejo barazengurutse nta kintu byatanze. Ngo ariko ngo abazi ubwenge bo muri bo ngo baricaye bareba gahunda, bareba ukuntu abantu bafite isanduku y'isezerano mu Bisiraheli. Muri urwo rugendo nta muntu wazanaga ibibazo bye byo mu rugo, bose babaga batuje barimo kugenda kandi bafite icyizere, babaga barimo kuririmba, nta yandi magambo y'amatakaragasi yari ari aho ngaho. Ngo bibaza gahunda abo bantu bafite, ngo gahunda yaberetse yuko bashobora kuba bari kumwe n'indi mbaraga idasanzwe, kuko ishyanga ry'Iyeriko ryarangwaga no kutagira gahunda. Buriya nagira ngo mbabwire, kuba umuntu w'Imana, kimwe mu bintu abantu badutinyira ni ukuba waratangiye kugira gahunda itandukanye n'uko wari ugize gute, wari ujagaraye utarasenga. Abahanga barabirebye bahita bamenya ko ibyo bintu hari indi mbaraga irenze abantu, ishobora gushyira abantu ku murongo bakagira ikinyabupfura nk'icyo ngicyo. Rero niyo mpamvu nagira mbabwire, iyo umuntu amaze kubyarwa ubwa kabiri, uburyo yitaba, uko areba abantu, uko agenda, uko arya, aho aryama, uko asasa, hakagombye kuboneka impinduka zitagize gute, zidasanzwe. Nshuti zanjye, ibyo bintu Imana yemeye yuko bakomeza kuzenguruka mu gihe kirekire nk'icyo kibanziriza isenyuka rya nyuma ry'inkike, byatanze umwanya wo gukuza kwizera mu Bisiraheli. Byagombaga kwandikwa mu bwenge bwabo ko imbaraga zabo zitakomokaga mu bwenge bwa muntu cyangwa mu mbaraga, ahubwo ko zakomokaga ku Mana yo mu ijuru. Amen. Kubw'ibyo rero buri munsi barazengurukaga, kwizera kwabo kukagira akantu gukuraho. Buri munsi hari akantu gashyashya batashe bungutse, kandi bageze aho ngo bifuza gukiranukira Imana kugira ngo umwanzi cyangwa urukuta rwari ruri imbere rwababuzaga urugendo ruriduke. Uko utinda mu kigeragezo rero, ntiwakagombye kwijujuta, ntiwakagombye kwinubira Imana. Aba ari amahirwe yo kugenda umenya ko nawe uri mubi. Wari uzi kutangira usengera umwana wawe yabaye indaya cyangwa ikirara cyangwa arimo kunywa amatabi, umubyeyi agasenga akavuga ati Imana, uyu mwana yarananiye nta kigenda cye. Umubyeyi agasenga, ariko hazashira amezi nk'atanu umubyeyi akazaza asenga ati Imana, nubwo nanjye nta kigenda ameze nk'umwana wanjye, ariko turebana imbabazi. Byaciyemo ntibyaciyemo. Gutinda mu kigeragezo cyo gusengera umwana birangira nawe umenye yuko nawe uri umunyantege nke mu yindi nguni, nawe ufite ubundi bupagani nawe ufite. Kubw'ibyo rero, uko usenga ngo ibibazo by'abandi bikemuke, niko Imana ibanza gukemura ibyawe. Abisiraheli, inkike mbere yuko ziriduka, kwiyemera kwabo no kwiyumva kwabo no kumva ko ari ubwoko bwatoranyijwe no kumva ko Imana izaza ibatabara mu buryo buri otomatike, byagombaga kubanza bikabavamo. Yesu, Satani yaramubwiye ngo ijambo ry'Imana rivuga yuko rwose muri Zaburi, nuramuka usimbutse izagutegera iki? Abamarayika ngo bakuramire kugira ngo udasitaza ikirenge ku ibuye. Yesu arangije yamubwiye amagambo akomeye, kuko Satani yashukaga Yesu ngo yishyire mu bigeragezo kuko Imana izamutabara direct. Kubw'ibyo rero dukwiye kumenya ko uko dutinda mu kigeragezo, uko inkike z'Iyeriko zirimo kurushaho kuremera imbere yacu, Imana iba ifite ikintu igendereye. Reka ngire ikintu babwira. Ubu mwari muzi yuko dufite umubare munini w'abantu bagomba kuza muri iri torero, ariko ngo Imana ntago yemeye yuko bahita baza ubu ngubu. Kubera iki? Hari intege nke tugifite z'ubupagani bwacu. Imana ikaba ifite impungenge ko abo bantu bashobora kuza bagahinguka mu bantu batarakira imbaraga z'Imana zikomeye bakabanduza. Icya kabiri, turacyatekereza ko tekinike zacu arizo ziduha umubare w'abantu bagira gute baza, kandi nyamara Imana yaravuze ngo nzakubita ikivugirizo, mpamagara abana banjye aho bari hose baze banteranireho. Ikivugirizo cy'Imana nicyo kimanura umuntu akaza kuri Yorodani akabatizwa. Ntabwo ari tekinike z'umubwiriza, ntabwo ari uburyo uwo mubwiriza ari umuhanga mu kuvuga, cyangwa nta nubwo ari iterabwoba akoresha arimo kwereka abantu ko akorana na Mwuka Wera. Imana niyo ikoresha ikivugirizo igihe cyo kuvuka k'umuntu kikagera akabyarwa ubwa kabiri. Kubw'ibyo rero, hari igihe Imana ijya yemera ko ibyo twashakaga kugeraho tutabigeraho kugira ngo tubanze twumve ko nta mbaraga tugize gute dufite. Kuva uyu munsi rero, ndagira ngo wowe wicaye ahangaha ukoresha ibitekerezo byawe, banza wibuke imbere yawe hari ikintu cyakubujije gutera intambwe. Kirahari.
yaba intambwe, ushobora kuba ufite igikuta kikubuza kugera ku iterambere wateganyije, ushobora kuba ufite igikuta gituma utagira umutekano n'amahoro mu rugo iwawe, ushobora kuba ufite igikuta gituma utagira amahoro mu mutima, ushobora kuba ufite igikuta gituma buri gihe utumva utuje. Ibyo bintu byose n'ibindi byinshi nashoboye gusobanura, ubanze umenye yuko kugira ngo ibyo bintu biveho si kubw'amaboko, si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wande w'Uwiteka. Imana rero ntabwo izafata igikuta ngo nirangiza, abamarayika bari bafite gahunda yuko bari bugushe igikuta, ariko icyo gikuta cyagombaga kugwa inshuro ya 7 igize gute? Irangiye. Kubw'ibyo rero ubutabazi bwawe Imana yarabugennye, ariko ugomba kuzenguruka inshuro Imana yagize gute? Yagennye, kugira ngo kwizera kwawe gukure. Iri ni isomo abantu bakeneye kumenya. Ariko se reka mbanze mbabaze, kwizera kumariye iki umuntu? Ni iki cyakubwira ko kwizera kwawe gusobanutse? Ni iki cyatuma ugira kwizera gukomeye? Ese ugereranyije n'ibihe by'akaga tugiye kwinjiramo, kwizera kuzamarira iki umuntu? Abantu benshi bafite kwizera gukomoka ku byo bakopeye ku bandi. Ku muntu nabyo ni byiza da. None se Loti ntiyakopeye uko Aburahamu yakiraga abashyitsi? None se ntibyarangiye Loti yakiriye abamarayika ze? Gukopera nabyo bigira icyo bimara. Ariko nagira ngo mbabaze, Aburahamu ko yabahanganye n'abagore be igihe kikanagera rwose agakomeza agashikama, byarangiye gute? Byarangiye Aburahamu yitwa sekuruza w'abaki? Wabizera. Ariko najya mbabaze, Loti yakijije umugore we? Ntibibaho. Icyo nagira mbabwire rero, gukopera abantu b'Imana ibintu bakora nawe ukabikora, hari utuntu bizagenda bigukizamo, ariko ntuzakira rwose. Kureba abantu, kwicara ukagira, ariko ikintu cyakubera kiza ni ukugira kwizera kwawe gukomoka kuri wowe. Kwizera gukomoka ku Mana, ariko kwaturutse ku bushake bwawe no kumva ukeneye Imana kuruta ibindi bintu ibyo ari byo byose. Yuda igice cya 1 umurongo wa 3, Bibiliya iravuga ngo bakundwa, ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye, niyumvisemo ko mpaswe no kubahugura kugira ngo mushishikarire kurwanira ibyo kwizera abera bahawe rimwe bakazageza iteka ryose. Mu magambo make, kwizera Imana yatanze mu gihe cya Aburahamu, kwizera Imana yatanze mu gihe cya Adamu, kwizera Abeli yari afite, tugomba kuzinjira mu karengane dufite kwizera kumeze nk'uko Abeli yari agize gute? Yari afite. Tugomba guca mu makuba ari imbere yacu dufite kwizera nk'uko Yobu yari agize gute? Yari afite. Kwizera nk'uko Pawulo yari afite kwatumye agera aho bari bagiye kumuca umutwe, bagiye kumwica, yarangiza akavuga ngo ibisigaye mbikiwe ikamba ry'iki? Ry'ubugingo. Uko kwizera niko tugomba kuzinjirana mu bibazo. Kwizera yuko aho guhemukira Imana wapfa, niko kwizera Yohana yari afite, kugeza ubwo bamushyize mu ngunguru y'amavuta bagira ngo bamutwike. Ariko uko kwizera ntikwigeze kwemera yuko ashya. Ukeneye kugira kwizera, ugomba kugushishikarira. Shishikarira ibyo kwizera byawe. Ibintu byo kuza ku isabato gusa nabwo uje saa 4 bivemo. Fata umwanya wige, fata umwanya usenge, fata umwanya ubane n'abantu b'Imana. Nurangiza ufata umwanya wegere Kristo, mugirane ubunararibonye mu rugendo rwa buri munsi bw'ubuzima bwawe. Wirinde kugira amabanga wamuhisha, wirinde kugira agahinda kawe akariko kose atamenya. Byanga byakunda, shishikarira kwizera. Muri no minsi uganira n'umuntu ukamaze uti se ko nabonye ku rusengero utakihagera, kandi ko nakubonye ujya ku rusengero nta Bibiliya, muri korari yanyu nkaba nabonye baririmbye udahari. Biriya ntago bikinshishikaje, ntago by'ibintu bya korari byancira umwenda. Mujya mwumva abantu nk'abo, iyo udashishikariye ibyo kwizera birangira nawe usigaye uri umwizera wo mu gitabo cy'idini, ariko utari umwizera wanditse mu gitabo cy'ijuru. Abantu benshi bicaye rwose, iyo muganiriye agiye gukora ubukwe, ashobora no kuba yarasambanye n'umukobwa bagiye gukorana ubukwe, ariko araza akavuga ati turashaka gukora ubukwe. Ese uri umwizera wacu? Ndanditse mu gitabo. Ukajya kubona ukabona umuyobozi ararebye, wabatijwe ryari? Ugira ngo simazemo igihe, imyaka 20 ndayikubise da 20.
uzi koko kumaze igihe mu itorero, tuba dusobanutse twe, ntabwo tumeze nk'aba bana baje ejo. Ndeba mu gitabo wambonye, nabatijwe na pasitoro, ntabwo mwibuka neza. Amavuna yarakozwe nande, nawe ntabwo mwibuka neza, ariko ndabyibuka icyo gihe mwasigaga irange mu rusengero, nta kindi amateraniro amwibutsa. Arangiza mukamwandikira, tubandikiye tubashimira umwizera wanyu, tumwemerera yuko azakora ubukwe n'ikindi cyose yakenera, kuko yatubereye umwizera mwiza, yamaze abakobwa. Icyo nagira ngo mbabwire, nubwo idini ryakwandikira igipapuro cyiza, Pawulo akitwa Sawuli, idini ryamwandikiye igipapuro cy'uko hazaza agera mu materaniro bazaza bamwakira, kugira ngo acekinge niba yabona abizera yica, kubera ko bakiriye umwami nde? Umwami Yesu. Pawulo nyuma niwe wamenye amabanga, aravuga ngo nari mfite urupapuro ruvuye mu batambyi rwanyemereraga kujya aho nshaka hose no gukora icyo nshaka. Rega ngira ikintu mbabwira, idini rishobora kwepura ariko ijuru ritepuye. Ahantu turi rero, gerageza, imbere yawe, imbere yacu hari itegeko ry'icyumweru rimeze nk'igihome cya Yeriko. Abantu bazazenguruka ni abantu bazaba atari abanyabwoba kandi badakunda iby'isi. Ntibishoboka, kugera imbere biragoye niba tudasabye Imana guhinduka. Nshuti zanjye, isomo nakunze nimureba neza muri Bibiliya zanyu, Tito 1:13, Bibiliya iravuga ngo uko guhamya n'uko ukuri nicyo gituma ukwiriye kubacyaha cyane, kugira ngo babe bazima mu byo kwizera. Umuntu ashobora kuba yarapfuye mu byo kugira gute? Mu byo kwizera. Aya magambo arakomeye cyane. Aya magambo ari muri Tito 1:13 agaragaza yuko umuntu agomba kuba muzima mu byo kwizera. None ni igiki cyica kwizera k'umuntu? Hari impamvu nyinshi. Nimureba mu rwandiko rwa kabiri rw'Abatesalonike igice cya 3 umurongo wa 2, haranditse ngo kandi kugira ngo dukire abantu b'ibigoryi, kuko kwizera kudafitwe na bose. Kwizera ntabwo gufitwe n'abantu bose, ariko ubu ngubu systeme z'isi zirimo ziravuga ngo ngo abantu bose nabizera, idini ryose waba usengeramo, imyizerere yose waba ufite, inzira zose, agahita arenzaho akajambo ngo zose zihurira he? Ariko mbabazi, Roma ni mu ijuru. Ntabwo ariko bimeze. Bibiliya iravuga ngo kwizera ntigufitwe n'abantu bose. Nihuta ndagira ngo mbarangire ibintu nabonye mu Baheburayo igice cya 11. Niki? Ibipimo byerekana ko ufite kwizera. Ibi bintu ni incamake nakoze mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaheburayo igice cya 11 guturuka ku murongo wa mbere kugeza kwa 40. Ibi bipimo rero birahita bikwereka neza niba uri umwizera nyakuri cyangwa ukaba utari iki? Utari umwizera. Icya mbere, Bibiliya igaragaza yuko kwizera kwakoze ikintu gikomeye cyane. Tujyane Abaheburayo igice cya 11. Nimureba neza, Bibiliya iravuga ngo kwizera niko kwatumye Abeli aha Imana igitambo kiruta icya Kayini kuba cyiza, ni nako kwamuhaye guhamywa ko ari umukiranutsi. Icya mbere, kwizera guha umuntu ni umuntu aha Imana. Wowe ubwawe wiha Imana, ugaha Imana ubuzima bwawe, ugaha Imana amateka yawe. Yewe biragenda bikarenga no ku mutungo. Umutungo wawe nawo uwegurira iki? Uwegurira Imana. Ibi bivuze ngo iki rero? Ni ikinyoma gikomeye kuba umuntu yavuga ngo ni umwizera adashobora gutanga 1/10 n'amaturo, adashobora guha Imana amasaha runaka ngo afate umwanya aruhuke isabato, cyangwa afate undi mwanya yiyiriza ubusa senge, afate umwanya ahagarike, afate isaha imwe aze mu materaniro. Iyo amasaha yawe wayagize ayawe, ubuzima bwawe bukaba ubwawe, icyubahiro cyawe Imana ntikigaragaremo, ntabwo uba ufite kwizera. Mwiha Imana, mubone guha Imana. Abantu benshi bajya baza kwigisha abantu, umuntu agatangira ati rero kuki mutakizana 1/10, mutazana amaturo, ndetse akanakoresha n'imvugo z'uburakari bwinshi.
impamvu ni imwe, urabwira umuntu guha Imana atarayihaye ntabwo bishoboka. Kwizera. Icya kabiri, nimureba neza, Bibiliya yanavuze neza yuko icyo kintu amaze guha Imana ariyo mpamvu yanayinejeje. Kwizera, umurongo wa 5, kwizera niko kwatumye Henoki yimurirwa mu ijuru ngo adapfa. Amen. Iyo atagira kwizera ntiyari kugira gute? Ntiyari kwimurwa. Icya kabiri gikomeye, kwizera kwimura umuntu akimuka, imitekerereze yawe ikimuka. Bibiliya Paulo yaravuze ngo nyiri umwana natekerezaga nk'iki? Nk'abana. Ntabwo yavugaga umwana nk'uyu nguyu, yavugaga akiri umwana mu by'umwuka. Nkiri umwana natekerezaga nk'abana, nkagambira nk'abana, ariko maze gukura mva mu by'iki? Mva mu by'ubwana. Ubu nagira ngo mbabwire ngo niba ugiteye uko wari uteye mu myaka 10, isaha waziraga gusenga ariyo uzira, ukuntu wivumburaga mu rusengero ugiranye n'umuntu ikibazo no muri korari akaba ari kukivumbura, ufite ikibazo, ntabwo uri umwizera. Bivuze ngo kwizera kwawe ugucekinga. Icya gatatu, nimureba neza, Bibiliya iravuga ngo iki? Umurongo wa 7, kwizera niko kwatumye Nowa atinya Imana. Kwizera gutera umuntu gutinya Imana. Ntabwo uyimenyera. Hari kujya kubona ukabona teremusi igiye guhanuka, wajya kumva umumama ego ko Yesu, ubwo Yesu agiye gutangira teremusi ngo itagira gute? Yego. Cyakora ukabona umuntu arimo arakinisha ibintu byose, akaba arimo arabeshya umugore, akaba arimo arabeshya umugabo akamubwira ati mama kana, ndabona urimo kumbeshya. Ni impamo y'Imana pe, ndagapfusha imfura yanjye iki gihe. Papa kana, ubu ndakubeshya ngo bimarire iki? Zana Bibiliya nyirahirireho. None se ninde wababwiye ko urahiriye kuri Bibiliya yamwica? Bibiliya ntabwo wayirahiriraho ngo ikwice, ariko ubupfuye ugize gute? Uhagaze. Abantu ntabwo bagitinya Imana. Umuntu akazana batiku mu busitani bw'urusengero, ukajya gusura umuntu ugasanga igitabo cy'indirimbo na Bibiliya cyamenetsemo isosi y'ubunyobwa. Ukabona umuntu ahagaze imbere ya pasiteri ngo wowe utunzwe n'amaturo yanjye nyafunze, wapfa. Ariko reka ngire ikintu mbabwira, umuntu ufite kwizera atinya Imana. Uko gutinya kuba gufite uburyo bwo kubaha. Yubaha Imana, akubaha ibintu byayo, akubaha abantu bayo, akubaha inzu yayo. Icya kane, murebe muri Bibiliya zanyu, ikintu cya kane ni kimwe. Bibiliya iravuga ngo kwizera niko kwatumye Aburahamu yumvira Imana imuhamagariye kujya aho yari agiye kuragwa, nuko agenda atazi yagize gute? Yajya. Kwizera gutera umuntu guhaguruka atari ngombwa yuko ibintu Imana imusezeraniye yagize gute? Abibona. Duhaguruka tuje gusenga dushaka amahoro, muranyumva neza, tukizera yuko Imana izaduha amahoro. Uko guhaguruka rero, ndagira mbabwire ngo nshuti z'Imana, ubu uyu munsi wa none ndagira ngo mbabwire ngo nimwitoze guhaguruka. Imana yikubwiye ngo haguruka unkorere, haguruka. Si ngombwa ngo uvuge ngo nimbona ibi nibi, umugabo wanjye nabona akazi, abana banjye nibamera gutya, nindamuka mfite boss umeze gutya, Mana nibwo nzaboneka mu murimo wawe. Oya, haguruka ugende kubwo kwizera, ibisigaye ubiharira iki? Biharira Imana. Kwizera gukora ikintu gikomeye cyane. Nimureba neza muri Bibiliya zanyu, Bibiliya igaragaza neza yuko kwizera niko kwatumye Aburahamu atamba Isaka ubwo yageragezwaga, kandi dore uwasezeranwe ibyasezeranijwe yari agiye gutamba umwana we. Kwizera niko kwatumye Aburahamu agira gute? Atamba. Iyo atagira kwizera ntabwo yari gutamba uriya mwana. Reka yari kubwira Imana ati Imana, uyu mwana namubonye mubabaye nubwo yakuvuyeho, ntabwo agiye gupfa. Reka biciyo byakagize gute? Icyo nagira ngo mbabwire ngiki, kwizera gutera umuntu gutamba. Yego, ubwawe urabanza ukitamba. Bibiliya ivuga yuko mugomba kuba ibitambo bizima, byera kandi bishimwa n'iki? N'Imana. Mugomba kwitamba, mugomba gutamba akazi kanyu, mugatamba imitungo yanyu, mugatamba ingo zanyu, zikaba ibitambo bizima imbere y'Imana. Nshuti zanjye, kwizera ikindi kintu gikomeye gukora. Igihe Yakobo yari agiye gupfa, kwizera niko kwatumye Yakobo ubwo yari agiye gupfa ahesha imigisha abana bande ba Yosefu bombi. Umuntu w'Imana
ahesha abantu umugisha kugeza n'ubwo yaba aryamye ku gitanda asigaje umwuka wo kuvuga amagambo abiri. Ayo magambo abiri ayavugisha amagambo y'iki? Y'umugisha. Ariko muzarebe umuntu utizera ajya gupfa. Mwana wanjye ntuzatembere kwa kanaka, bari abantu n'abagome bangiriye nabi, ndinze pfa batampaye n'amazi nta nusuye, itunda bavumye baragapfa nabi, nawe ntuzajyeyo. Ariko Yakobo agiye gupfa, Yosefu yari itegereje avuga ati data ni isoko y'umugisha, uwahaye umugisha arawuhabwa. N'ubu yenda gupfa afite icyo yagira gute? Yakora. Bantu b'Imana, nagira ngo mbabwire, nimwitoze guhesha abantu iki? Umugisha. Uzi kubona umuntu ari umukuru w'itorero wejejwe, wakagombye guha abantu umugisha guturuka ku baturanyi kugeza hehe, ariko ugasanga ararakarimo aragenda ahekenya amenyo, ukamubwira mwiriwe, mwiriwe nyine, ko niriwe nyine, ni wowe wantunze se? Hari abantu usigaye ubona ukabona ku rusengero baje ibibazo byo mu ngo zabo bibari mu maso, kandi ubwo ni umukuru w'itorero, ni umuyobozi. Ubundi reka mbabwire, hari ibyiciro biba bigomba kuyoborwa n'abantu ijuru rikabagenderera cyane pe. Nk'icyiciro cy'ubutabazi, hari igihe umuntu aza kukuganyira, yaza ugasanga umuntu araraka, ko sha ubu nturi umwesikoro sha, ubu ntabwo uri umwesikoro, ese ubundi ubwo ngubwo ko mbona ufite amaboko manini n'ibigango, ubwo kuki udakora? Ubwo reka mbabwire, wajya kubona ukibaza, uyu muntu afite umwuka w'Imana, wakagombye gufasha umuntu, ariko wakagombye kuba umuntu akureba mu maso ukamenya umuntu ukubeshya n'ukubwiza ukuri. Reka njye ikintu mbabwira, mu bushakashatsi nabonye aba bantu bitwa abadiyakoni n'abadiyakonikazi bakuru, kubera kubana n'Imana, iyo ari abantu basenga, umuzanira ikintu cy'amanyanga agahita kuvumbura. Ukizana ubukwe kubwandikisha, areba umukobwa, umumama umutima ukamurya, yarangiza akazavuga ati mukonda gushaka uzaze tuganire. Bakaganira, akamubwira ati ibi bintu ugiyemo nuramukubeshya Imana, singiye kukubeshya, ntabwo uzagubwa neza mu rugo, none mbwiza ukuri tumenye uko tubyitwaramo. Umukobwa yarangiza ati rero pe, umuhungu yanteye inda, twari tugiye no kuyikuramo, numva umutima urandiye, mushuka ko yavuyemo, ariko n'ubu sindayikuramo, ariko ni ntoya pe mama, nkubwiza ukuri ntazagwa mu rusengero, ifite amezi 2. Kubera iki? Uko umuntu akunda gukora mu murimo w'Imana cyane, niko Imana imwongera amakenga. Impamvu nta makenga dufite rero, kwizera kwacu nako gufite iki? Ikibazo. Ntabwo duhesha abantu umugisha. Iyo uri umuntu uhesha abantu umugisha, mu maso yawe bigaragara yuko uzakubeshya azakuramo iki? Umuvumo. Niyo mpamvu muzitondere cyane, umuntu wese ufite ububasha bwo gutanga umugisha, umurakaje, uburakari bwe ubwabwo buhinduka iki? Umuvumo. Ariko hano ku isabato umuyobozi arahaguruka ati Imana ibaho umugisha, ukabona abantu nyine imigisha musabira abantu ku ruhimbi, se mutabasabiye buruse na visa, nyine umuntu aricara kumva nta mugisha usabye. Mwitoze guhesha abantu umugisha, mwababyeyi mwe. Umwana wawe ushobora kuba utamubonera ifiriti nk'iz'abakire bandi babona, ushobora kuba utamwambika surprise yenze nk'iz'abandi babona, akagenda yambaye twa bodaboda, ashobora kuba aheka igikapu abandi bahetsemo imigati, wagahekamo amakayi n'amazi nayo adatogosheje. Ariko ikintu kimwe uzakora, umwana wawe najya guhaguruka, jya umubwira ngo genda, Imana iguhe umugisha kandi wirirwane nayo. Iyo migisha umusabira buri munsi niyo migisha izatuma uwo mwana akura akagusazisha neza. Ariko ukicara ukareba umwana, yewe umva ngo barigarasha, umva wowe nawe uzagira icyo wimarira, ntuzagira icyo umarira. Ubwo n'umwana urimo kugira gute? Noneho wajya ko ukabona umwana arakuze, kubera yuko wamuvumye ari mutoya, aje gusenga, Imana imuhindukiye isoko y'iki? Y'imigisha. Arakuze, arakize. Rahira ko utazasazira iwe wirirwa ureba amateleviziyo ya flat wabwira uti mushyiremo ibipupe. Ariko nukuri rwose, uyu mwana narabyaye, uyu nguyu ubundi mubyara, umunsi mubyara nahise numva ijwi rimbwiye ngo yazakugeza ahantu. Amena. Kandi wagize gute? Wamuvumiye ku gahera. Nimwitoze, mva nta kintu mufite murimo guha abana, nimubaho umugisha, mutanga umugisha.
mwa babyeyi mwe b'abakecuru nimuhaba abana b'abakobwa umugisha, mubasabire umugisha. Bayobozi b'itorero, abizera nubwo baba batsinzwe ku rugero. Nigeze gusengera ku itorero rimwe, nkunda umupasitoro yasengeye abantu bakoze bakagera ku rugero bagatanga icya 10 n'amaturo. Arangije aravuga ngo abantu baraha ibi bibazo byabayeho batabigizemo uruhare, ariko bakaba bumva bashaka gukiranukira Imana, bagashaka uko bakora kugira ngo nabo bajye baboneka mu bandi kubw'uko Imana ibaha umugisha, baze tubasabire umugisha. Abantu barahagurutse baza imbere, arabasabira. Mutekereza ko abo bantu mu kundi kwezi bakomeza kuba muri ba bantu bicaye badakora? Imana itanga umugisha, ariko ikibazo nuko umuntu yihagararaho. Erega nubwo mutwaka icya 10 mfite ibibazo, mfite abana benshi, urabona inzu nkodesha n'ibiki byose. Erega wowe urahembwa, wowe ntago uzi uko tuba tumeze. Ubwo ni umwizera urimo kubwira umupasitoro, wowe se kuhembwa utavunitse? Ubu ngubu ugira ngo wowe ufite ibibazo nk'ibyo dufite, twebwe dufite abana mu ishuri, dufite iki? Iyo ni imitekerereze ipfuye. Aba bagabo bize amashuri yagombaga kubatunga hanze, ariko bemera kuzirika ubuzima bwabo, babuzirikanya n'Imana mu mutwaro witwa ubugingo. Nabo bacuruza nk'uko nose tubarusha ubwenge. Utekereza ko umuntu w'umupasitoro uzi kuganiriza umuntu akaza akabatizwa, utekereza ko acuruje afashe iseti iruhande rwawe, we wazamurusha gucuruza? Ariko ntago ari byo berejwe. Icyo nashaka kubabwira ngiki, aba bantu Imana yabahaye gutanga umugisha. Igihe cyose uzabona mu nzu y'Imana bagusabiye umugisha, jya wizera yuko umugisha ugize gute, ubonye. Ariko ako kanya ntugahita ugenda ngo ujye kuri Yeriko yawe uvuge ngo mu rusengero ko bamfukamishije bakansengera mu bashomeri, reka njye kureba Yeriko y'ubushomeri, ubundi yanyeganyeze yiyashije. Reka da, bishobora no kumara ukwezi. Ariko ibyo ntibivuze yuko umugisha utasabwe. Nihuta nshuti z'Imana, nagira mbabwire, Bibiliya igaragaza neza yuko kwizera niko kwatumye Mose ubwo yari amaze gukura yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo. Iki ni ikintu cya mbere, ahubwo agahitamo kurengananwa n'ubwoko bw'Imana, abirutisha kumara umwanya yishimira ibinezeza by'ibyaha. Kwizera niko gutuma umuntu ashyira umupira hasi. Kunezezwa no kureba imipira, kunezezwa n'ibintu byo kujya gushaka inzu zibyinirwamo n'ibiki byose, ukabishyira hasi, ukishimira kujya mu ruhande abana b'Imana barimo, ukanafata umwanzuro yuko nibanarenganywa uzarengananwa nabo. Ayo niyo yitwa amahitamo. Ntushobora gukora ibyo bintu atari ukwizera kwabiguhaye. Ariko nubona umuntu utakishimira bene se, ukabona umuntu ntakishimira itorero ry'ukuri asengamo, ukabona umuntu ntakishimira yuko aruhuka isabato, baba batangiye kuvuga ibyo abaruhuka isabato, ugahita ubona ahonze mu maso, ahise agira n'ikimwaro, ukabona buzaho kwirwa, uzamenye ko kwizera kwe kwagize gute, kubana n'ubumuga. Ugomba kwishimira yuko wamenye Imana, ndetse ukishimira yuko uri kumwe n'abantu b'Imana. Nihuta nshaka umusozo. Kwizera niko gutera umuntu kwanga, kandi iyo wanze ikibi ucyangana n'igisa nacyo. Kwizera niko gufasha umuntu kuzenguruka ibimugoye, kandi kwizera niko gutera umuntu kwihanganira akarengane. Nshuti zanjye, navuga ibintu byinshi, ariko reka nsoreze ku magambo akomeye nasomye mu gitabo nkunda cyane cyitwa Intambara Ikomeye, page 33. Muri ako karengane, na karengane kabaye guturuka mu mwaka w'100 kugeza mu mwaka 323. Muri ako karengane kakoranywe ubugome bwinshi. Abo bahamya ba Kristo barinze ubusugi bwo kwizera kwabo. Amen. Kwizera kwabo kwari kugifite iki? Ubusugi. Baricaraga bakabona kwemera inyigisho Roma ifite, baraba basambanye nayo. Kwemera inyigisho z'uko abapfuye bamera, inyigisho z'uko abaho umuriro utazima, inyigisho z'uko ushobora kuza ku muntu ukamusaba imbabazi z'ibyaha byawe akabikugiramo. Izo nyigisho bararebaga bakavuga bati no, kwizera kw'Imana twaba tugusambanyishije. Icyo bakoze ni iki rero? Barinze ubusugi bwo kwizera kwabo, kandi
nubwo batswe uburenganzira bwabo, bakaba bataragerwagaho n'umucyo w'izuba, bakaba bari mu buvumo bucuza umwijima, ariko bubahaye umutekano, ntibigeze bivovota. Babwiranaga amagambo yo kwizera, amagambo yo kwihangana n'amagambo y'ibyiringiro, kugira ngo bihanganire ubukene n'umubabaro byari bibugarije. Ubu uyu munsi twugarijwe n'umubabaro, abantu bafite agahinda gakabije. Ubu twugarijwe n'ikintu cyitwa ubukene mu nzego zose, guturuka ku nzego z'ibihugu, kumanura ku banyamafaranga, kumanura ku madini, kumanura buri muntu wese afite ubwoba bw'ikintu cyitwa ubukene. Ariko najya mbabwire, iyo urinze ubusugi bwo kwizera kwawe, kwizera kwawe kuguha amahoro n'umutekano, kukakwambutsa, kandi inkike ziri imbere yawe byanga byakunda abamarayika b'Imana, iyo babonye yuko unambye ku kwizera, unambye ku Mana ntuyimure, abamarayika baraza bagahita bakwereka uburyo ako kana ari toto, bagahita bahirika inkike, bakakubwira bati komeza ugende. Kubw'ibyo rero, mu gihe utegereje kugenda, iringira Imana kuruta uko wiyiringiye, iringira Imana kuruta uko wiringira abantu. Gerageza ushaka uburyo urwana intambara yo kuba nubwo abandi baba bavuye mu kwizera. Itoze gushikama mu bintu by'Imana nubwo waba usigaye uri wenyine. Muri uyu mugoroba, Imana nicyo nyisaba, kugira ngo ime gukomera no gushikama, namwe ibahe gukomera no gushikama. Ngibyo ibintu Imana ikorera umuntu wayo iyo imbere hari igikuta, kandi birangira Imana inesheje. Abantu bakakureba bakagira ngo niwe wanesheje, warangiza wowe ugomba kuza gushima Imana, ariko nyuma nibwo umenya ko umugabo mwahuye yari ari kumwe n'abandi bagabo benshi. Amen. Ubu rero uri kumwe n'Imana, ariko jya umenya ko utari kumwe n'Imana gusa, uri kumwe n'abamarayika bayo. Nturi kumwe n'abamarayika b'Imana gusa, uri kumwe n'abandi bantu b'Imana mufatanya kurwana. Pawulo ati ikigeragezo n'ikiba rusange mu bantu ntibikakubabaze. Kandi ikindi, kwizera kwacu kugomba guca mu bihe bigoye kugira ngo kuzabuka ubutwari. Igihe abantu b'Imana bazaba bageze mu ijuru, abamarayika ngo baze amateka twaciyemo, ibigeragezo twanyuzemo, akaga n'amakuba, akarengana abana b'Imana bazaba baciyemo, abamarayika bazatangazwa n'umubare w'abantu benshi babonetse mu ijuru, bavuge ngo aba ni bande kandi bavuye he? Noneho ijwi rivuga rikomeye rizavuga ngo aba ni abavuye muri urya. None reka mbabaze, hari ubwo mu ijuru bazavuga ngo aba ni babandi bavuye muri ya firingi? Reka da. Kubw'ibyo rero, ntitwahawe kwizera Kristo gusa, twahawe no kubabazwa kubwe. Niyo mpamvu ubu turimo turabasaba mwese mwinjire mu Mana, muhinduka abizera. Iki ni igihe cyo kwizera, ariko imbere hari igihe cyo kubabazwa ku bwande, ku bwa Kristo. Mwiyubake ku byera kandi byera cyane mu izina rya Yesu. Iyo hagira umutambyi usuzugura akazana impande 6, cyari kuba ari ikibazo. Kubw'ibyo rero, icyo nagira ngo mbabwire, nimwemere yuko inshuro wazengurutse zihagije. Ngwino Imana igufashe, ngwino Imana igutabare. Tugiye kuririmba duhagurutse, unambe ku Mana. Unambe ku Mana. Bekuma uzagarukirwa na rutare, iyo tugoswe n'ibyago, dukomerera kuri Kristo rutare, niwe rutare twisunga. Nitwihangana tuzaba amahoro, tugeze imbere y'Imana. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Urimo uradusaba kukunambaho, ariko turi abanyantege nke, ntidufite imbaraga zo guhagarara mu byo twiringira. Uyu munsi tuba duhagaze neza, ariko iyo ibyo twari duhagazeho binyeganyeze, duhagarara nabi. Dutewe isoni n'intege nke twagize, tubabajwe nuko twagiye tuba bizera banditse mu bitabo, ariko tutakubereye abiringirwa nyakuri. Muri uyu mwanya,
ikaramu yawe y'amaraso yawe reka yongere yandike amazina yacu, tubabera, tuba abakiranutsi, tuguhindukira bizera mu ijuru no mu isi. Kandi abamarayika bawe ubwo bari mu ruhande rwacu, tukaba twari turwaye indwara y'amaso yo kutabona ko watwegereye, waduhaye n'ubutabazi, uturinde kubabaza abamarayika watwoherereje. Buri mwana wawe uri aha afite ikintu cyamubereye umusozi imbere, ariko wavuze yuko turamutse dufite kwizera, n'umusozi dushobora kuwubwira ugatabwa mu nyanja imbere yacu. Kubwo kukwizera, ibitubangamiye, ibitubuza kugusanga, turagusabye ngo ubyegezeyo bimeze nk'umusozi, dutere intambwe tugusanga. Ngwino wubaka ubuzima bwacu. Dore hari abana bawe bahagurutse baje bagukurikiye, niwe baje basanze, barirwaniriye biranga. Muri uyu mugoroba bamenye icyo ukora iyo inkike yanze kuva imbere y'umuntu. Kuko ibyo rero ubaciriye inzira yindi mu kwizera, ubahaye icyizere gishyashya. Twese uduhane umugisha nawe, aba bana bawe ubarinde, natwe uturinde. Urinde abantu biteguye kubatizwa, kugira ngo hatagira ikibazo icyo ari cyo cyose cyamera nka Yeriko cyabitambika ntibabashe gukomeza urugendo ngo bajye i Kanani. Ngwino udufashe, udusoreze amasezerano yawe, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Uwinaniwe ni unanuka, ijuru ntacyo ritakoze, iby'agakiza kacu byashyizwe ahabona, aho umuntu wese yabishyikira. Byaba ibyawe urambuye ibiganza byo kwizera ukabyakira, ubutabera bw'Imana ntibusonera icyaha. Iyo biba bityo na Mose ntiyari kugwa mu mpinga ya Pisiga, yari gukomorerwa akajya mu bwoko bwe, akabuherekeza akabugeza i Kanani. Icyaha ni kibi ntugikinishe, cyatsinze umukunzi wacu ku musaraba. Kibera ntarya ruswa, amahirwe yagushyize imbere, kumuhitamo no kwiteganyiriza, kuva mu rupfu kajya mu bugingo. Ateze ibiganza byatobaguwe, n'umwizera arakwakira. Ubutabera bw'Imana ntibusonera icyaha. Iyo biba bityo na Mose ntiyari kugwa mu mpinga ya Pisiga, yari gukomorerwa akajya mu bwoko bwe, akabuherekeza akabugeza i Kanani. Icyaha ni kibi ntugikirishe, cyatsinze umukunzi wacu ku musaraba. Wishidikanya, uri umwe mu bo Yesu yapfiriye. Tsinda ayo majwi akwihebesha ngo waravumwe, ntacyo uramira. Niyeza kuba ari wowe gusa uri ku isi yari kuza. Kugira neza kw'Imana ntikugira akagero, iyo biba bityo na Sawuli ntiyari gutungurwa n'umucyo, yari kuba ruvumwa agacirwa witeka, azira kurenganya abo mu nzira ya Yesu. Kuko yakiriye imbabazi zayo, tuzabona hoberana na Sitefano. Kugira neza kw'Imana ntikugira akagero, iyo biba bityo na Sawuli ntiyari gutungurwa n'umucyo, yari kuba ruvumwa agacirwa witeka, azira kurenganya abo mu nzira ya Yesu. Kuko yakiriye imbabazi zayo,
tuzabona hoberana na Sitefano kuko yakiriye imbabazi zayo. Tuzabona hoberana na Sitefano. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24:14.